Hi, Hi. Sharif. Iranians. Sharif. First. Yes, Dashaka divorce. Sinzi niba utari kubyumva ako ndashaka divorce. Ntiwigeze unshimira na rimwe. Sinzi niba ibyo nkora bitagushimishije cyangwa bitakunezeza. Ubushize nagutetse ifunguro. Nzi neza ko ukunda ntiwaririye nta n'icyo wabivuze sinzi kubibona ejobundi nagiye mu cyumba mu dukapu duhahiramo nsanga harimo imyenda sinzi nimba utazi ibibazo dufitanye na banki ahubwo urajya kwigurira imyenda sinzi nimba utazi igihe turimo n'ibibazo turimo ubu tuvugane bose bamaze kumpamagara ambwira ko asezeye ku kazi gute bose wambwira ko asezeye akazi wowe utarabimbwira ibintu urimo sinzi pe unsobanurire iki nta busobanuro nkeneye mu minsi ishize tuvuye na Kayitesi. Kayitesi? Kayitesi inshuti yanjye magara? Ni ko ubizi ariko ntabwo ukunda habe na gato ariko reka ibyo tubyihore nta kindi kintu nifuza kuvugana nawe utarasinya kuri izi divorce urebye njye namaze no gusinya nta kindi kintu nifuza kuvugana nawe utarasinya dukiranuke umererwe neza ariko nizere ko nta kintu uzongera kinyibutso nta gitangaje kirimo gusa habayeho kwibeshya ibi bintu bitubiri wanyibeshye uyu ni umwanzuro maranye igihe kandi nawutubiri ibi binyeretse uburi wanyibeshye si ko ndi ndibaza mvuga ko ibyaha bito wanditse mu cyumweru gishize hari ikintu byo birimo inyama ntekera amakaro ye ntari nyuma isuku ndabizi ni amafunguro nzi ko ukunda kandi urabizi hashize amezi atatu narya ibiryo birimo inyama birasa ibiryo nkunda ahubwo ubikunda bikayikiza inshuti yanjye ese ni gute
uteka ibiryo ushitanje magari kuri. Mwanzo nagiye gushopinga. Nasa mwenye nda mwishi mwita tuka kutubu shopinga. Nadira gango. Nadira wangkwere surprise. Surprise iti. Uguri mnyendo ziko tulimu mwenda bank. Hali hali mnyenda ya uri kusandara. No. Yeah. Ujiye Dubai. Nisabu kumia wangu mwenda. Niwe jazu fungu na mwure vichari chini. Hali hali mnyenda ya uri. Mkwere surprise. Surprise. Hai hari ini ada hari kusandara. Ujian ya, bisa mengkumpulkan sebentar. Mereka sudah mengurang gula yang bisa dicuri. Hai hari ini ada apa? Icin di kandi. Ida nol. Nanti icin ini nanti nanti jom icin ngobah. Are you serious? Yes. Ubu tuvugana. Na mwenda nini? Na nini chini chijana na chini chini mbaki? Kand. Na mwenye huyu mkazo. La fea se zirgo suando, vayo se zirgo. Nadira gama. Kole mi surprise. Surprise. Abunda shaka, kumi iti shaka kubi. Ejo na zirgo wa uchi wa mahimu. Dutombura na kunjiwe. Nombora amafaranga miliyoni 25 z'amadolari. Kandi kindi amafaranga yanjye natunguye ngiye kuyagura inzu Dubai. Maze nawe uzagira ibyishimo na kagisi wawe. Thank you.